kigende. Nyirango barambira ngo iyo ndwara ntibayivura ngo nuwo bavuye ngo nuwo bavomye hitapfa. Ndicara ndicecekera. Barangije kunyirukana ndara muri mavia kuko. Buracya ndagenda ndavuza. Maze kuvuza ndataha. Najyaga gutora inkwi mu ishyamba ngo nzishyire mu gikoni umwana wanjye abone igikoma. Inkwi nkagenda nkazitora nkazirambika mu gikoni. Utetse igikoma akampera umwana. Undi utetse igikoma akampera umwana atekesheje kuri za nkwi zanjye. Ubwo rero uwo muntu wafashije abanyamakuru bandi baje hano baje mbivuze mvuze ukuntu nagiye gutora inkwi bimbera icyaha arandakarira amerera nabi bituma n'ubufasha yamfashaga atabumpa atabumpaye nahanwe amezi atatu. Ikaze nanone kuri Legacy TV ya televiziyo yonyine mushobora gukurikiraho amakuru afitiye abaturage akamaro kugera hasi mu giturage niho muzajya mudusanga kugira ngo tubagezeho byinshi bitandukanye bera muri sosiyete yacu kandi bigamije kugira ibyo bihindura mu byo ubuzima abantu babaho. Natembereye ngera hepfo cyane ahantu mu ntara y'amajyepfo aho bita mu murenge wa Cyarwa Kimana. Yego nasanze umwana w'umukobwa witwa Umwari Dansira. Nawe ubwawe ndaje mbikwerekere ubyirebere urebe uti ese Umwari Dansira ameza ate abayeho ate. Umwana ufite ubumuga bwihariye kandi ukeneye n'ubufasha bwihariye. Nitwa Nyirabigirimana Tasiana. Nyirabigirimana Tasiana rero ubayeho ute? Mbayeho mu buryo bwo gucishura gahingira umuturage akampa ibyo ndya nkarya ariko afite n'umuntu ufasha akajya mpanka nk'ibiro 25 by'umuceri nka kabiri mu mwaka cyangwa gatatu. Yego rero ufite umwana w'umukobwa. Umwana w'umukobwa buriya bumuga bwe buteye gute? Abaganga bakubwira ngo iki? Umwana w'umukobwa abaganga bambwira ko harimo amazi harimo n'agapira ariko afite umuntu wakamushyirishijemo. Ako gapira gakora iki? Kavoma mu mutwe. Uvoma amazi mu mutwe? None se bakubwira ko bizakira? Barambwiye ngo ntabwo umutwe uzagabanuka ngo ariko amazi azashyiramo ngo ubwonko bukore neza. Ni ukuvuga ngo abona ubuvuzi? Arabubona. Kugeza kuri ubu ngubu nta bundi buvuzi bwihariye burenzeho akeneye. Ntabwo mbizi nyine abaganga ntabwo barabimbwira. Avurizwa he? Igikonko. Avurizwa igikonko. Ngaho rero tuganirize ku bijyanye n'imibereho yanyu ubundi hano mubayeho mute? Si umwana ari icyo abasha gukora? Haroza amasahani iyo yiyicariye. Ari yicarira nyine akoza amasahani. Ibindi abasha gukora ni ibiki? Nta bindi. Ku ishuri bigenda gute? Ameza ate ku ishuri bitwara gute? Ku ishuri nyine yitwara neza ariko akitwara nk'umuntu urwaye biragaragara. Naze nk'umuntu uba 50 mu bana 60 wamenya ribiki. Hano mu Rwanda habaho ibigo byigisha abana bafite ubumuga bimwe bita inclusive education bakajya bakabitaho ku buryo bw'umwihariko. Uba wumva wajyana umwana wawe kumureresha mu kigo nk'icyo? Namujyana. Kubera iki se utabikora? Nuko nabuze ubushobozi. Ngaho tuganirize utubwire amavu n'amavuko ye yavutse ate byagenze gute? Namubyaye nta kibazo. Yaje gufatwa nyuma y'amezi ane. Mbona umutwe urabyimba ukura nza kumujyana mu irango kumuvuza.
mwira ngo barambira ngo iyo ndwara ntibayivura ngo nuwo bavuye ngo nuwo bavomye hitapfa ndicara ndicecekera noneho igihe kiza kugera mbona umuntu umbwira ngo ninge kumuvuza igikoko ngo tujyane amatike ampaye tike naragiye bwa mbere narijyanye negaba ikigoroba ngezeho bwa mbere ndara muri mavia kuko kwa muganga banyirukanye barangije kunyirukana ndara muri mavia kuko buracya ndagenda ndavuza maze kuvuza ndataha ariko wari wanjyanye wari wanyohereje wampaye tike yaje kusangayo ariko asanga naraye muri mavia kuko ikindi kibazo naje kugira nyuma nuko baje kumubaga bashyira mu bitaro ngumamo wa wundi twajyanye nawe yari yaratashye yaraje yarasubiye mu rugo banshyize mu bitaro turahamagara tubura umuntu twitaba umunsi wo kusezerera burati kinzana muganga yasubiye mu bitabo arambaza ngo ninjira natanze angahe ni natanze 5000 mu 5000 watanze rero ndabaze nsanga arimo amafaranga 2000 byawe na 300 ahita nyongereraho 700 banyuriza moto ndataha nkuko ikibazo cyagenze ngo nyine muri icyo gihe ariko nahamagaraga nkabura umuntu ntaha nabasezereye najyaga gutora inkwi mu ishyamba ngo nzishyire mu gikoni umwana wanjye abone igikoma inkwi nkagenda nkazitora nkazirambika mu gikoni utetse igikoma akampera umwana undi utetse igikoma akampera umwana atekesheje kuri za nkwi zanjye ubwo rero uwo muntu wafashije abanyamakuru bandi baje hano baje mbivuze mvuze ukuntu nagiye gutora inkwi bimbere icyaharandakarira amerera nabi bituma n'ubufasha yamfashaga atabumpa atabumpaye nahanwe amezi atatu kuva mu kwezi kwa gatatu cyakora ubwo ubufasha bumwe nyine yari yampagarikiye yarabumpaye yaje kubumpa nyuma kamamagara kambaza nkamubwira nti nta jana ryanga murindi nimba ufasha ukampa ibyo kurya ukamvuriza n'umwana nabo bari baje iyo bampa gatenge nari kukambara cyangwa nubwo ntagiraga homba nimba naravuze yuko inzu nkodesha kuko bambajije bati inzu ni yawe nkavuga ngo ndakodesha niyo bampa ni icyumba kimwe nari kuyibamo ariko na usohora ibyo bintu biramubabaza ararakara nuko bintu bimeze mu kwihangana ndabona emosiyo zije jya wihangana wihangana ibya papa wese papa we yarapfuye nawe hari mwarabanaga twarabanaga ariko yari umunyamahanga nyine twabanaga ari umunyamahanga ari umurundi aza gupfaramo arabansigira arabana babiri n'abana babiri twari dufitanye gusa ariko nanjye nari mfite abandi babiri banjye ufite imyaka ingahe ufite imyaka 50 imyaka 50 yumvikana ko utangiye gusatira imyaka yo gukura wenda mu minsi iri imbere ntabwo uzaba ubashije kuba n'ubu ntabyo mbasha kuko ndwaye n'umuvuduko tuganirize ku by'umuvuduko byaje bite byo sinzi uko byaje nabyumvise gutyo ngiye kwisuzumisha kwa muganga asanga ndawurwaye wasanga ari nibyo byose kuko n'uwo mwana muheka umutwe we wari munini cyane ungana gutyo naramuheka gukitura mu kazindaro kanjye sinamenye ibyo ari byo rero uyu mwana afite imyaka 15 ntiyakagombye kwiga muri secondaire yatangiye kwiga bitinze cyangwa byagenze gute yahagurutse afite imyaka 7 niwe yatangiye kujya haguruka ariko ntatambuke tuganirize nyine ibijyanye n'imikurire ye ku buryo burambuye ko agiye ukomeza ukura ntabwo ahagurukaga agendaga yikurura imvura yagwa n'abanagiye guca inshuro mu gasozi isuka nkayireka nkajya kumucyuraho namusize mu rugo naba muhetse ngo namujyanye aho ngiye nagera mu nzira abanyeshuri bakangota simbashe kugenda ngahagararaho ngakererwa kujya guhinga n'abanyeshuri bagakererwa kujya kwiga
nza kwiga umutwe nkajya mupfuka kugira ngo abanyeshuri bajye kwiga nanjye ngera aho ngiye nkamujyana nkamurambika hariya ngahinga ngahinguka nkamufata nkamuheka nkaza nkajya mu rugo nza no kugera igihe mujyana ikibirizi bambwiye uko ikibirizi ari abaganga babavura ikibirizi njyayo ngeze ikibirizi bantegeka kuzajya muvana mu rugo nkagera ku kibondo saa kumi n'ebyiri imodoka ikaza kuba mutora ngo akajya kwiga ikibirizi muri ibyo bigo nyine by'abana barwaye babana n'ubumuga nava hano kubera kugenda naniwe ntamubasha nageraga ku kibondo nsanga imodoka ihavuye nibwo ndabyihorera baza no kuza kumpamagara kubera ko bari basigaranye nimero za telefoni baza kuza kumpamagara bampamagaye ngo dasira ko batamubona ndabwa nti dasira rero nabuze ikintu kimuzana ngeraho twavuganye asanga imodoka yahavuye ubwo mbyihorera gutyo nibwo rero uwo muntu nyine yaje kuza aza kumufata arambwira ati ngwino nkwereka aho tujya kumuvuza tujyayo iyo njya kugira ubushobozi mba naragiyeyo na mbere ubwo ageze mu kigero cy'imyaka ingahe imyaka nyine 15 uvuga icyo gihe nyine bitangira gutyo kwiga kabireka yarageze mu kigero yaratariga icyo gihe yaratatangira kwiga kuko yarataranahaguruka ikibirizi nyine yabaga agiye gukora iyi ikibirizi ngo ari kujya ajya kwigayo nari ngiye kumuvuza bambwiye ko hari ikigo cy'abamasera cyagira bari abana kikanabavuza binanira rero kujya mpamugeza abasha kuvuga neza aravuga kuva yanarwara kuva yagafatwa kuva mbega akimenya gutangira kuvuga nk'uko abandi bana bose bavuga yaravugaga ntabwo yigeze agobwa ururimi gusa ntava ahari akicara araramye gutyo umutwe w'ugwa mu kazindaro ke ubu si ikifuzo cyawe ni iki ukurikije uko ubayeho wumva wifuza iki wumva wasaba iki n'uwampahomba byakoroha aho ngaho utuye ugenda wakodesha nyine 1800 uwo muntu ni we kwishyurira Iyo muntu niwe yanyishyurira nyine ariko yari yararetse kunyishyurira nyine kuva icyo gihe abo bantu baza hano kandi igihe banaje ntahari nsanga bafotoye umwana byaba birangije baza kuntuma aho nagiye ukomeze wihangane isi dutuyemo ni ukwiteye ubuzima tubamo ni gatebe gatoki hari igihe kiba abantu bagahura n'ibibazo byihariye wavuga ute se uyu mubyeyi yakoze iki kugira ngo bibe ari we bibaho cyangwa ukibaza ese kubera iki uyu mwana ari we byabayeho gutya ubitinzeho ntiwabona igisubizo ariko ushobora kwibaza ute se nakora iki kugira ngo ibi ngibi bigire icyo bihindukaho ibisubizo biri muri twe ugize icyo ukora nanjye nkagira icyo nkora hari igihe ubuzima bw'uyu muryango bwaba bwiza kurushaho